At the same time. Okay. Mfite makaro mfite simachi nje hospitali na kibazo. Reka tugomaze koga kuri flow yawe asigaye amazi ashakumisha. Hano ijyange kwerekeneza reka nkoreshe soft yanjye. Nishira no soft yanjye na kwa ramazi. Ariko ni ingaruka rimwe ryo nyine birahagije kuba nakumisha amakaro yanjye cyangwa sima yanjye. Wakongera ukareba nimba koko asigaye amazi cyangwa nayo yari. Ijana ku ijana flow yawe yumutse nta mazi ariho. Usibye nawe wari ukundi ruhande amazi aracyariho. Rimwe na rimwe hari imyanda iba ikeneye kujya mu dustbin like this. Ntabwo ukoresha intoki zawe wikuraho. Ukoresha rakete yawe nk'uko nabikubwiye ukagatoragura ukabishyira mu dustbin like this. Bishyira mu dustbin. Ikintu cyose kitari cy'umwanda ugikuraho ugashyira umwanya wacyo mu buryo bworoshye. Ntabwo ari ibyo gusa. Rimwe na rimwe hari igihe wenda abantu babazana nk'imvura yaguye bakazana ibyondo mu nzu cyangwa se ji zahamenetse hari imyanda like this. Haranduye cyane gutya. Kuna koropa biroroshye kandi bisaba umwanya muto cyane. Kuna koropa ukagaruka ukumutsa, ukoropa ukagaruka ukumutsa, uburyo bworoshye kandi bwa vuba vuba. Imyanda isigara hano. Ntabwo ukoresha intoki uyoza. Ushyira mu mazi n'isabune, hanyuma ugasquizinga. As more you squeeze like this, iyi bwayi iriyoza nta kibazo na kimwe igize. Urabona ko nta mwanda usigaye hano. So na kuri sima wabikora. Amazi araho uribona. Ugaruka gutya urakoropa, ukagaruka ukahumisha neza cyane ugakoropa iragenda unywa amazi yose ukagaruka ukahumutsa nk'uko ubibona nawe so sima yawe imeze neza imyanda iri hariya shyira mu mazi hanyuma usquizinge nk'uko nabikubwiye iriyo subwayo yesi.